Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ku bantu bakunze guterezwa ibintu by'ibitindigasani bikababuza amahoro, bamwe nijoro ntibasinzira, bundi bakabona imbeba mu rugo, bakabona inzoka, ibintu bitandukanye byose bisubiza umuntu bikoherereza. Fata byuka nijoro nibwo uri bubikore, kuko niyo masaha y'abarozi. Ukuboko kw'ibumoso uguhine nko muri dogere brasi 60, rehe uguhine ku buryo ku rutugu ushyizeho n'ifitamineka cyangwa ushyizeho n'isukari itamineka. Ushyira umunyu ku rutugu aho akaboko gatereye. Muri kubona ku iyo foto y'iyi video ni uko nguko muri bubigenza. Uhina akaboko ku buryo ikiganza wagikosa ku kaboko k'ibumoso. Muri hangana ibinyabiziga biba biri gutambuka ni ku muhanda, hanyuma uvuge ngo ibyo nohererezwa byose bisubire ubinyoherereza. Ni wowe uzi ibyo nyine bakoherereza, hanyuma bya bindi byose ubona bakoherereza ubisubize umuntu ubikoherereza. Bivuge mu magambo nyine ngo niba ari imyaka yaguteje, niba ari icyangira gusize, byose bisubire uwabikoherereje. Hanyuma urangije kubivuga uhite noneho wiyaturiraho ibyo ushaka, niba ari amahoro ushaka, niba ari umutuzo, kuko buryo bakoherereje ibintu bituma udanasinzira, nta mutuzo ugira, muri wowe uhorana umushiha kubera umunaniro ukabije ufite. Noneho ka kaboko kaba kagihinnye, ukamanure gakeya ugategeho ikiganza cy'iburyo wa munyu umanukireho. Nurangiza ugende ujugunye ku gasozi pana ahantu utuye, nyine urengaho utuyeho gatoya ujugunye aho ubonye. Urangije ibyo ngibyo ufate ibibabi bitatu cyangwa birindwi ibyo wabona hafi aho ngaho by'ikibonobono, ikibonobono ubishyire mu mazi ubikarabe iminsi irindwi. Nyuma yaho uzaduha ubuhamya. Ibyo dufite hano hafi twabikoresha twivura, twabikoresha twirengera, kandi bigakunda, kandi tukajya tumenya kuvuga. Ikintu bita kwatura, kwatura birakora cyane. Niba umuraza atongera umuntu akamagirwa akivuza umutungo we wese afite ugashira, kubera iki twe tukatakiyaturiraho ibyiza kandi ngo bibi? Fata abana bawe ubaturireho ibyo wumva ubashakaho. Imana igira ibyo ikora, ariko nawe uzi kwaturiraho abana bawe ibyiza. Ubaturiraho ngo ni ibiki, ni ibiki? Oya. Mwakoze kubana nanjye. Ukunze ibyo mbagezaho, wibuke gukora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.